Igitaramo, igitaramo, igitaramo cy'abagore, Imana sha, Imana nziza, mbega uratabara, Imana urakora, Imana sha, akumva Yesu, Imana uri Imana, Elshadai, Irehazuma, Imana sha, Alaba Yesu, Wagiye. Batangira kubona Imana. Batangira kubona Imana. Ayengwa mukawera aramanuka, batangira kubona Imana. Kawera aramanuka, batangira kubona Imana. Ayengwa mu buvumo batangira kubona Imana. Kawera aramanuka, batangira kubona Imana. Batangira kubonetse. Batangira kubona Imana. Batangira kubonetse. Batangira kubona Imana. Batangira kubonetse. Batangira kubona Imana. Mukawera aramanuka, batangira kubona Imana. Kawera aramanuka, batangira kubona Imana. Batangira kubona Imana. Batangira kubona Imana. Imana bityo warambije warambiwe. Komera sha, Imana rero warambije warambiwe yatashye. Imana bityo warambije warambiwe yatashye. Imana rero warambije warambiwe yatashye. Bagabo bityo warambije warambiwe yatashye. Imana bityo warambiwe warambiwe yatashye. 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 Imana bityo warambije warambiwe yatashye. Imana bityo warambiwe warambiwe yatashye. Warambiwe yatashye. Warambiwe yatashye. Bongo niyamamare niyamamare. Yamamare Bongo yamamare. niyamamare niyamamare. Yamamare Bongo yamamare. niyamamare niyamamare. Yamamare Imana niyamamare niyamamare. yamamare yamamare. Bongo niyamamare niyamamare. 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 Ntabariwe amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ibirenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe Yesu niho ndatabarirwa, ku birenge byawe Yesu niho ndatabarirwa, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe Imana siwe, Imana yamamare, Imana yimbase. Ku birenge byawe niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. Ku birenge byawe Mana abakobwa barashyingirwa. Ohoho. Ku birenge byawe Mana Aho niho mbonera agafaranga. Imana ku birenge byawe yamamare. Yesu ubuzima Aramokora Yesu. Niho natabariwe, amarira nazanye ntabwo ariyo natahanye. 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 Ntabwo ariyo uzataha. Ntabwo ariyo natahanye. Ntabwo ariyo nataha. Ntabwo ariyo natahanye. Ntabwo ariyo nzataha. Ntabwo ariyo natahanye. Ntabwo ariyo ndataha. Ntabwo ariyo natahanye. Ntabwo ariyo nataha. Ntabwo ariyo natahanye. Kari wowe sha. Kari wowe Mana, ndashaka ko bimenyekana. Kari wowe wavuze, ndashaka ko bimenyekana. Kari wowe Mana, ndashaka ko bimenyekana. Kari wowe wavuze, turashaka ko bimenyekana. Kari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana. Kari wowe wavuze, turashaka ko bimenyekana. Ayiwe kuri uyu munsi, turashaka ko bimenyekana. Kari wowe Mana, turashaka ko bimenyekana. Kari wowe wavuze, turashaka ko bimenyekana. Bimenyekane, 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 we bimenyekane, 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 oh bimenyekane, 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 oh bimenyekane, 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 yewe turi ku mugongo w'Imana, yemwe turi ku mugongo w'Imana, yemwe turi ku mugongo w'Imana, yewe turi ku mugongo w'Imana, amasaha turi ku mugongo w'Imana, yewe turi ku mugongo w'Imana. Mutuze, mutuze, ndashaka buri wese azamura isengesho asenga. Ariko haleluya, amen, haleluya, amen. Twaje gusenga. Hari umuntu waje kureba n'undi? Hano hari uburanga buhari waje kureba? Si twaje gusenga. Zamura isengesho, marayika aramanukanye urwandiko, afite akantu kameze nk'agakoro ko kumva umuntu wese icyo agiye kubwira Imana. Mana turagushimiye, turaguhimbaje, Haleluya, haleluya, haleluya. Aha twageze bahita imbere yawe, aha twageze iha odeobe fo edrayi bisobanukira aha twageze niba tubiwe izina edra tubone umugisha. Twahageze, ya tola la turakurarisa papa sasema twahageze ngo tuvure, twahageze ngo tuvure, twahageze ngo dukize, twahageze ngo tugirire imbabazi, twahageze ngo duhumanure, twahageze ngo dukure ibyaha, twahageze ngo turenganure, twahageze ngo tugwe neza, twahageze papa. Abakobwa baje, abana baje, ukeneye kugaragara kuri tere y'ibitubangamiye, dufite amashimwe erega Mana twahageze, yasa n'inkike y'uyu murimo, umurimo wawe ugenda ujyaho igitutsi. Mana umurago wawe ugendana natwe, abantu badutaye ugendana natwe, abantu ugendana natwe. Mana wiza kuba nta mugambi dufiteho, biriya bintu tunyuzemo byica biba byaraduhitanye, uracyafite umugambi. Tugisenga Mana biracyakorwa, tukivuga Imana biracyemera. Wapfuye ntasenga, wapfuye ntaririmba, wapfuye ntafasha, ariko twe tugihumeka turabakandida amahirwe, turabakandida b'ubuzima, turabakandida tugitera intambwe birakunda, tuzahure biracyashoboka, biracyakunda, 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 Turavugana n'abana b'Imana hano hano hano, ubagirire neza, ndabasengeye, bashinganishije imbere yawe ntibahapfire, imbere yawe ntibahasebere, imbere yawe ntibahamwarira, imbere yawe ntibahakorerwa n'isoni. Newayisi twaje kwivuza tuhagaze nabi, twaje kwivuza ngo dukize, ntabwo odewa twaje ngo turenganure. Turi mu isi babaje nabi, turi mu isi kamurabera, turi mu isi nani z'abanyarwanda, turi mu isi odewa ifite ibicaniro yubatse. Tuje gusenya ibi bicaniro, dusenye izi mbaraga, dusenye imyuka. Muganga avura neza, uvura ibyaha bisogore bisindwe, uvure dayimoni y'irari itsindwe, uvure umwuka wose wa Satani utsindwe, uvure umwuka w'ubukene utsindwe, uvure umwuka w'ubudemosi wo kuriga utsindwe, uvure umwuka w'ubutatira utsindwe. Ndahanurira iri teraniro, ndahanurira buri umwe wese, ndasenga ngo mutabare. Ole asakobe ega, twaje Mesiya, twaje nk'abagabo, twaje nk'abagabo, twaje nk'abagabo. Niwe byiringiro bizima usigaranye, niwe byiringiro bidakoze isoni twiringiye. Imana itagirwa ikibangamira abantu bo babangamirwa, wowe nta mbogamizi ugira. Ibihe bishoboka urakora, ibyo bidashoboka ugakora. Uri Imana nzima, uri Imana isura ibyapfuye ikabiha ubuzima, bikongera bikareba, bikongera bikumva. Hari indirimbo turasenze, turasenze Yesu, turasenze Mwuka Wera, turasenze Gatare, turasenze Yesu, turasenze Yehova Jire, turasenze Yehova Rafa, Imana y'amasezerano, Imana yakuye Abisiraheli muri Egiputa, ugaruka imyaka 400 ukaba ngo nibutse isezerano nagiranye n'Abisiraheli, ukabakura mu bunyage, ukabakura Garukana imbabazi, garukana urukundo, garukana ubwiza bwawe, garukana ineza yawe, garukana imigisha n'imbabazi, utambutse abantu. Yesu ugendana n'imitima ibabaye, edido pesa ngote Yesu, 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 nshuti nziza, edido zayihirima, Yesu siwa, sikota zayihirima, yihisi, Wahageze vuba, harya twaje kukuregera, harya twaje kukubwira, harya twatuzaniye kukuri karuhura, uruhura abasha abanyagiye bose kuri bawaze, natwe watunyagira, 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 watunyagira. Turasenze Imana, Imana ishaka ikabona, Imana ibabona bagushaka, byiringiro bizima, Imana itibagirwa, Imana idahemuka, Imana ifata ibitabo ikabirema bikabaho. Iyo twaje imbere Yesu, niwe turi imbere, niwe tubwira. Ese twabwira nde? Ese twatakira nde? Kandi wenyine dufite ibyiringiro. Nabuzababwire ndi Yesu wagiriye neza. Turacyakwinginga kugira ngo imbabazi zawe zitwomeho, kugira ngo urukundo rwawe ruganze. Turacyari imbere yawe tugukeneye, twateye ya ntambwe imwe. 99 zitere hasi imbabazi zitugereho papa. Erega twarasambanye, erega twarabese, erega twagize ubugogi, erega twitwaye nabi, erega twararangaye, erega dokibasirimora twagiye guhagarara mu mwanya udakwiye. Ariko twaje pa, twaje uyu mujyi waradukanguye, uyu mujyi twahuriyeho n'ibyago, uyu mujyi wadutetse ibitsitaza byinshi. Twahuye n'abatuma tubesha, twahuye n'abatuma tugira ubujyajya, ariko twageze imbere yawe ntituhagwe, twageze imbere yawe ntituhamwarire, twageze imbere yawe ntituhaburire umugisha. Ntatangije imigambi y'umwanzi, fashe buri kirere cy'abadayimoni, shinganisha abakobwa, shinganisha ababyeyi, shinganisha abana, shinganishije mwana abahanuzi, shinganishije abavugabutumwa, shinganishije abashumba, shinganishije itorero, shinganishije umurimo wawe, shinganishije ubwami bwawe. Turahamagara imbaraga z'Umwami, turahamagara imbaraga z'Umwami, turahamagara imbaraga z'Umwami, imbaraga z'Umwami turazihamagaye. Dore asima, Eloi Bando, imbaraga za Nyabingi, imbaraga z'incakura katika jina, ndakubita, imbaraga ndasenya, ndaritabuye. Eloi asi, dufashe ijuru, turarihamagaye, niritwitabe. Duhamagaye ijuru, ijuru ritwitabe. Duhamagaye ijuru, ijuru ritwitabe. Yesu we mwene Dawidi, tabara itorero, tabara igihugu cy'u Rwanda, tabara igihugu cy'u Rwanda, gikuremo ibigirwamana, izina ryawe niryamamare, amajyepfo y'igihugu, iburasirazuba bw'igihugu, amajyaruguru, turatabaje ijuru, duhamagaye Imana, nicyo cyatuzanye Yesu, twaje kukubwira, twaje kukunihira, twaje kugutabaza, twaje kukwereka. Imana abana bawe, Imana abana bawe, Imana abana bawe, Imana abana bawe. Umwuka turongeye turamuhamagaye. Imana abana bawe, Imana abana bawe, Imana abana bawe. Twaje papa. Ndahanurira ubuzima bwawe bwose. Eliwayasi, Hedobes, Dewaye, Hedikas, Hedoho, Habekos, Mwuka w'Imana mwuka w'ikinyoma utsindwe, mwuka wo kuvanyirwa ntube muri iri teraniro, mwuka wa promesi, mwuka w'idutekinika ntube muri iri teraniro. Duhamagaye umwuka w'Imana, Imana ivuga, Imana ikora, Imana irema, Imana izura, Imana itegeka. Kirere kizima, kirere kizima, kirere kizima. Twakumvishe, iyo ariyo turabimenya, iyo ari umuntu nabwo turamwumva. Iyo niyo, iyo niyo. Yego ni wowe Mana. Ni wowe dukeneye amakuru yawe Yesu. Akababwira ngo nururukiye aha. Leta ya Benesta tokera basayini glory. Leta ya Benestaya tokera basayini glory. Akababwira ngo mwiruhirize iki. Leta ya Benestaya kunshimisha umunwa umutima ikamakuru.